Bidama kamera kobera zagubira duteranya n'abantu mu tunguza kamera muri iyo kamera aho ngaho. Bose ari kintu kibi dusanze mukoro. Nta kintu tukaganira. Yine Irene bamubonye yaje wawe abantu bari bashaka kumenya uko byagenze uko abibonye ni kuri byagenze. Yine mwasubiranye. Yakimubaze umva. Wena Murundi mwasubiranye. Bibaho kuko mu buzima babaho ibyo bitwa ngo kidobya. Kuko niba yarivanze si yivanze mama we cyangwa se papa we yivanze musaza we ariko musaza we amaze kubikora sitire bishobora birashoboka ababyeyi bagahita babona yuko wa musaza we nibyo yakoze atasaze amazi uri gutekereza nawe wabonye mu ibase cyangwa n'andi mazi wabonye kuko amazi ubwo wayitekereje naya ayo ntekereje Nizeye ko mumeze neza cyane aho muba mudukurikirana muri mu bice bitandukanye hirya no hino ku isi twongera kubana namwe mu biganiro bitandukanye ni yawe TV wakoze cyane kudukurikirana no kubana natwe muri stories zitandukanye uyu munsi story tujemo imeze gutya ni umuntu utubwiye ati ariko Irene na Murundi ahantu batembereye ejo wundi mwabonye Irene yagiye gusura Murundi uyu munsi none umubano wawe umeze gutya abantu babibwira ko batandukanye nibyo tujye kuba tugenzura tumenye ngo abantu bejo wundi barabonanye n'uyu munsi basohokanye umubano wabo umeze gute tujye kugerayo hanyuma tubaganirize twumve story yabo uko imeze nibo barongiye gusubirana ese bya bintu byose bibazaga bya bintu byabo bibazaga bavuga ngo famiye yaramwanze uyu munsi none byagenze gute ese barongiye barabana barimo barumvikana iki barimo gupanga iyi mishinga ndabona tutarimo kubabona fresh ariko turaza kugenzura neza tumenye ngo ko umuntu duhaye amakuru yizeye turaza kugira genzura hanyuma tugereyo tumenye ngo iyo story yabo imeze gute tumenye ngo ayo makuru arizewe koko niyo bagi umuntu shano guha amakuru gusanga arakubeshye no kugira ngo guturanye n'abantu gusa tujye kuhagera hanyuma tubaganirize umenye story yose uko imeze basohokanye nanone mbono wabo nyamara babanusha ko bagikundana nkuko abantu bamwe muri comment bagenda bivugisha ngo baratandukanye nyamara bakagukomeza kugenda babona na kenshi cyane gatandukanye umuntu wanusha ko bagikundana reka tugereyo ducunge neza fresh cameraman Lola bamushimira cyane kuri iryo show ryiza cyane mwabona rya HD niwe uburi fatanywa nago turababona fresh ariko ibyo byose reka tugere ari arugurari ari amazi kari anga gafantari ya fresh urumva namuno ndona ko bari bimbereye umutuntu tw'urukundo nyine nago baramenya ko twahageze ariko tujye kugerayo hanyuma tubaganiriza nako umubano wabo basa naho bakirimo kubaka bundi bushyashye kuko urana barimo bariganira bituje bagatwenge ni kose umwana asangira gafanta katubagereyo hanyuma tuganire nabo turebe uko bimeze Irene bimeze bite Namhoro. Makurus. Bro, kuma tukaganira. Oya nabanza. Aso ase tukaganira mane. Ndakuri dukamera. Mane bintu vyama kamera kobera. Nese, ngenze gute ko. Bro, abantu. Nese, bro, hari kintu kimwe nakoraga. Hari kintu kimwe nakoraga. Mane nakuri yo kamera. Hari kintu kimwe nakoraga, nkase tukaganira mata mike. Bintu vyama kamera kobera zagubira duteranya n'abantu mane. Hari kintu kimwe nakoraga. Tunguza kamera. Mane yo kamera aho ngaho. Nese, hari kintu kibi dusanze mukoro. Nagiye tukagira tuganire n'uko turituje mane nago turi butinde nako turi butinde nakiganiro nabwo nyine n'ubugingana banzukuraho kamera tuganire cyangwa se banzu binsabe okay noneho turabigusaba nakafata umwanya wo ngagiye kwicarira ahantu mu mutunguza makamera n'iki nago turi butinde turaganira igihe gito ya mpa twikomereza aya nako baduhaye umwanya mu cyatu tukaganira Irene mwaduhaye Oya mane mbabari basi nabanza nabwirira mu jamako yaje kamera. Nese undi wamenye. Abose kamera twari kimwanze. Bahora batugenda aho shaka. Ibintu vya makamera ko yaduteranya nabantu. Nkubuntu bundi muraje mwongere mwereke musaza wa Ire. No, no musaza wanje nabibona. Ariko se ari kintu bitwaye. Ushaka ko muneza. Ari kintu dusanze mukora. Oya mukaje mukundi nambara namahana. Kumwe arimo mwinyura gafantari kibidukoze. Ubuse musaza wanje nani? Kamufite abakunzi benshi baba bakeneye kumenya amakuru yawe. Musaza wanje namenya ko ndi hano nonoho. Kandi atazi kundi kumwe na muntu rekana nabo ngabo mane mbabari rugende mbabari rugende tukagane nago turi butinde yeso ashaka tukane n'iki ku buryo ntungura ubashaka tukane n'iki ku buryo ariko mujye mumenya ko muri abastari muraba abastari niyo mpamvu muza mutungura yo turi muhira yo turi muhira tubona makamera dutungura tukatuje kwicara hanga twibaza ngo ngo hari umutekano ngo reka baze baze mu server impamvu oya yeso server abuza abantu kwinjira mwa yeso watu wakiriye ni gute yemera kakira abantu n'amakamera ngo baje gutunga ariko umuntu aduhaye amakuru atubwiye mu matembere hano kandi ejo bundi abantu barabonanye twibaza ngo mu bana wanyu reka mbaze server impamvu niba umuntu ajya kwicara gahamagara abakamera abanyamakuru ese ariko sadufite kujyo twarabivye se tubimenye
Asa ko muri abastari bitwaki kubaganira. Nago bishoboka twe tuba twaje kugira ngo twiganirire byacu. Kuza mutugwa hejuru rero. Mwa arwo mwanje kuduhamagara si mufite nimero zacu ko mutaduhamagaye mbere yuko muza hano. Ibyo ni nagari byiza byo kugwa hano. Kuse murashaka tuganire ku bijyanye n'iki? Nango abakunzi banyu muri make babifuza ngo umubano wanyu meze gute. Deka tubahe iminota mike tuvuganye. Ahe iminota mise aha gahunda yo kugana. Ase muri warese kurakara kwe. Oh ikibazo mwebwe muri gutungura kumamagara koro nimero yange ndabizo ayifite. Kumbe ati uri hehe ko nyene ko tugirana ikiganiro bya ibintu birenze. Ari kumamagara ukabiyimbwira. Se ni gutuma naza kicara nga twe nako dufite ibiganiro byacu twibereyemo. None nawe uzanye nk'ibiganiro. Nubundi murabikomeza. Nubundi murabikomeza. Nari na kibazo niba ari nk'amajambo nkata tufite yo kutubaza tubaze gukomereza. Ahubwo. Meze tes. Nuko nguko nyene ni sa urabona nacyo bitwaye tumeze neza. Hanyuma we na Irene umubano wasubiyeho. Sa cameraman kamera iri kumbangamira sinyikunda ibintu by'amakamera. Ese turaganira na kamera iriho. Kamera ziri kuduteza abantu mwino miso. Sika abantu basigaye batubona kuntu mu rutungo n'amakamera. Hari n'abantu Hari n'abantu buri munsi umva ngo bajya bahora kuri kamera bari gutwika. Ntituzi yo muwamuvuye umuntu abona muri ko mwatwa producing ngo turi gutwika. Twese kwibere mu byacu mujye mutubara muturekere ibyacu. Sibyo? Yine rene bamubonye yaje wawe bano bari basanga. Asa kumenye uko byagenze uko wabibonye ni kuri byagenze. Yine mwasubiranye. Eki mubaze umva. Wena murundi mwasubiranye. Uko tubona nyine twaje hari byo twaje. Ako dusanga turi kumwe ntwigeze turi gutandukana. Nuko nibwo nago yabonye uko byagenze. Nuko Irene yavuye wawe bivuga ngo ko inzara yari mu mezi nabi. Mana icyo si ikibazo. Ibintu byo kujya Sire nubwo no bana bifite ariko mfite bene wacu fite n'abavandimwe bambwira ati uriya mwana kunasa n'uko nameze n'uko amwicisha inzara tora jumufasha jumumenye kuri ntanzara yamwishye ariko ibyo ari byabaye ibintu byaba ku buzima bwa buri munsi bw'abantu bose bigomba kuba kandi bikarangira canke se bikanaba nta kintu kimwe bishingiye cyo cyahatari cyatuma aba bifu ya tatari sinumva reko hari ntambara yabyo yabaye ndiye garutse bwo kwiteza gashinge zo wallahi kwiteza gashinge se ajya ari kwa muganga harani kwa muganga naye nagiye kurya niteza gashinge sivyo byo byavuye Niko basanze umwifungiranye muri munsi. Ega rijya abantu bifungirana hari byo bari kuganira. Ni ngombwa kubera ko dufise uburenganzira gukora buri kimwe cyose dushatse kuko turakunda. Kandi n'abantu barugufungura. Nese niyo twashaka. Nese musaza wa Irene ko dereka kubwira nabo umuwanye mu. Ko tunageze hano bisokomoza amakano ngo musaza we nabibona uramutinya. Sindamutinya ariko nabonye stire ukuntu yitwara n'ukuntu yakira ibintu. Ibintu byose ababyakira nkaho ari ibintu bikomeye cyane. Gusa nta kibazo dufitanye. Duherukana twaraganiriye ibyo bihagije gusinze nyuma yaho ibindi yabonye ko yabyitwayemo mwageze kugeze mu kiganiro wajyanye na sinzi niba utabo cyo kiganiro twaganiriye turi kumwe twaraganiriye nyene by'umwihariko kandi turanahuza ariko kubera ko nyuma yaho Irene yaje kutujyana muhira iyo ibabanyamakuru nyene bagenzi bawe batunguza bikamera n'ubundi ndakeka yarabibonye niba yongeye bigira bifu nyuma ntabwo turongera kuganira neza ngo numve Ariko mu kiganiro nabonye iwawe warasannye ngo n'utubati warashyizeho imyiteguro none bishobora kubirimbanyije. Mane ziya ni support z'aba friend banjye ahubwo nawe gira icyawe kirenge ushiraho hajyeho n'ikintu. Kigomba kujya kabisa. Reba ikintu ushiraho hajyeho n'ikintu. Ndakiraho ndakizana. Aho mu kiganiro twajyanye na Irene ubushize yatubwiye ngo ko yasetse ikirahure kijyaho. Ako kantu ntabwo ari kukibagira kuko karagukomye. Gusa nese uyu mu gihe Ntabwo wishimiye ikintu cyangwa se n'umuntu ugomba kumurutisha buri kimwe cyose. Niba nk'umubwiye ngo aramwenyura nkabona ikirahure kirazamutse ubwo nibyo koko. Ubwo inzira nagiye kukwemerera ikirahure ko nsanzire nahage. Nta kibazo nyemerera isima. Ikirahure ni Irene. Nubwo ntokinga turi kumwe ubwo urumva ngo mpa nimajire mu mutwe ko hakiza. Ubwo nyine se ririmbye. Ibirahure biriho. Hari abantu baba bashidikanya ku mubano wawe na Irene babibaza ngo bari abantu ngo barakundana bya nyabyo ngo Irene ko yasubiye iwabo ngo buriya Murundi nagabona ko uriya mwana ari ku rundi rwego atamukwiye yumvise ibitekerezo nk'ibyo bivuga iki Murundi ibyo ngibyo ntabwo nabyitaho kubera ko hari ari bagwa nk'abiyagwa n'abantu bajejwe guca intege abantu kureba ama comment wumva ko guca intege urayasoma ariko kayirengagiza kuko siri umuntu andika comment mbi kubera ko icyo kintu cyawe yagikurikiranye cyose akize yatakikurikiranye ntabwo yashaka comment mbi nawe rero n'umuntu mwiza ejo bundi azikosora abone yuko yagakwiye kudushigikira kugira ngo adusenye Irene wowe bari abantu baba gutuka ubimanaginga gute za comment zaze kubwira nabi ndazisoma na ndi nk'umuntu birambabaza ariko nta kindi kintu nabikoraho ntabwo uzi umuntu kuvuga ikindi kandi
kugira ngo bamvuge mbona ko ibyo nakoze babibonye ntabwo byakabaye ngombwa ariko kwandika comment uri gutuka comment tukumuntu na kinyabupfura cyo mubaraje batangire ngo dore ngo iki n'iki gusa nimwe muramubiteye nubwo ari ubutuje nimwe muramubiteye murafashe muva amakamera n'ya mikro mu rugo ngo muje ngo murundi ngo narene ngo basohotse gusohoka se kwacu birabareba Mura wa stari mwana wari wakeneye kumenya makuru yanyu yo bakubonye yaje kugusura bakabongiye kubona ko muri hari nakandi kantu nabonye ngo duhorange imbere ngo ariko se bari abantu ko bahora imbere ya kamera nakandi kazi bagiye se nk'ibi ngibi bakagora imbere ya kamera kandi kamera utamenye inyo zavuye ariko kuvuga ngo turi abastare abantu bakeneye kumenya makuru yacu yego ariko namwe niba umuntu yagutumye ati mutabare mutugezeho amakuru ya ntuza na ntuza fata phone umvugishe nkubwa ati ndahanangwe no musaza twicaye tuganire kuri byose none tugana yuko nk'akantu ubukoze ukajwa no tugo twinywera gafanta kumbe nta nubwo twadukenera twadufite umwanya wo kuba twavuga ati reka tujye imbere ya kamera no munsi eh byari ibintu byacu kuko twaje hano habora kano kabari n'ubwa mbere tukaje tubona ko hatuje tubona ko atari hano hahora amakamera none ntungwe n'uko numbonye imbere yanjye ufite na mikro mbono uriya mujina ka Ariko ubona nk'ubu ngo abantu bamenye ko ninywera gafanta no bazi ko ninywera kwagasembuye. Urumva kano ka katari samwe. Ndi umuyisilamu. Nago twebwe kaba kabaye. Ndi umuyisilamu. Urumva rero bazi ko Irene anywa akantu gakomeye. None ninywera ka oranje. Nibyo ushatse kwereka abantu. Yashaka kwereka abantu. Bamwe bamubona kasembura abone yuko anywa gafanta. Ok ako kantu konyine ndakagukundi ariko ibindi ntabwo ari sawa cyane. Kuko hari abantu ari umuntu atekereza undi gategeza tuya mujama itabi ryaramwishe inzoga zaramwishe uriya mukobwa iki n'iki kandi ubwo niba yicaye yinywera akantu yinywera fanta cyangwa se amazi ugasanga bari kumba ari kumutekerereza ya nk'ubu ngubu nka Irene nunguye no kubona imo nkwa orange nziko iyo titire ya orange yayivuyeho yinywera orange cyangwa orange ni iziki orange ziko nayo ibyari byo ariko kuvuga ariko ubu bimeze bite ubu ngubu noneho uhagaze gute tutiye orange yavuyeho ubusugi buratakara ku yindi nshuro urongera usubira yo ku nshuro ya kabiri bya bitandukanye n'iya mbere ntakintu cyo kubivugaho mfite ibinyamakuru mani waretse kudusobanura za bintu nk'ibyo ngibyo ubwo urasa ku ntego y'icyakuzanye ubundi uzinge kamera zanyu mugende twikomereze mu mishinga yacu twibereyemo niwamu dore cyakituzanye abantu bari bakibaza umubano wanyu bakiwushidikanyaho urujijo rukurewe hoya nese Irene kuva kera kuva zamani ni wanjye nanjye ndowewe nubwo bazabona ikibazo kiba hagati yanjye nawe nibazo babyitambikiye ko nago bazi imitima yacu nubyitambikiye hagati y'abantu n'abandi kuko nago wamenye imitima yabo kuba umuryango wa Irene se warivanze muri famiye yawe cyangwa se mu mibanire yawe na Irene ubivuga iki bibaho kuko mu buzima habaho ibyo bitwa ngo kidobya kuko niba yarivanze se yivanze mama we cyangwa se papa we yivanze musaza we ariko musaza we amaze kubikora sitire birashoboka ababyeyi bagahita babona yuko wa musaza we nibyo yakoze atasaze yashatse kugaragaza yuko hari ikintu kigomba guca mu nzira nziza kigakemuka ubwo nanjye nk'umuntu ndabyakira uko biri ariko ubwo duherukana yatubwiye ko ari ababyeyi bari batumye musaza okay kuvuga ngo nababyeyi batumye musaza we yamaze kubikora Irene amaze kuja muhira ubwo ababyeyi bagomba kumubwira ati nitwe twamutumye ibyo birumvikana nago ntago abihagaraho cyane ntago byoroshye muri none se we da abantu barabonanye nibo barongeye barabonana ntekereza umugani ko ari ukugira ngo urwo rujijo rwose rwe ruvaho rw'imibanire yawe na Irene kongera gusubiranamo ku Irene ubwo duherukana tubwiye ko hari inshingano ugomba kubanza kuzuza urugendo rwo kuzuza urugeze kugira ngo mubane noneho byemewe ibyacu tuba tubirimwo ibishoboka byose tuba turi ko turi ku buryo cy'ibyakogwa ahubwo kuko kuvuga ngo abantu baratubonanye bongera baratubonana ibyo nibyo tuba dushaka rero tuba twibereye mu byacu ubwo ni ndukeneye ko mutwerekana ngo batubone ngo batubone ahubwo bamenye ngo umuntu nayo se barakunda cyane ntibakundana maze babone twara tunabana ubwo twanabyaye nawe muguma mudutunga amakamera namwe muri mu bantu bazadusenya kuri ibintu by'ibikamera byanyu ariko urukundo niba rwaragaragaye kuri kamera ubundi process zo gukora ukomeza nabyo Sire rero nimwitege ibintu byiza cyane kandi byinshi byacu ahago muteguru kudusupportinga kugira ngo wenda tubashe gukemura ibibazo bimwe na bimwe abantu bafite inkunga isi yihutirwa ubundi inkunga gushaka inkwano no gushaka agasima aho inzu ahantu ndi ntabwo nshobora kumujyana ahandi nawe ubwe ntabwo yabyemera ko n'umukobwa w'umutima ntabwo yakwemera ko njya kumukodesheza uko iri kose ambwira ati iriya twayibamo ariko ni mu gihe tubonye support
turaterega gasima rushe turahuri bigende neza tuye mu kwira ashya warayabonye ya no muvandimwe yabidukoreye ndamukurira ingofero ariko ndawa mugane warakomeje kuri abakantu hari nabasore wamugane babaho mu buzima bwo kwirarira bwo kubeshya abantu ariko wowe waravuze Irene reka nje kumwereka hano hantu rwose ni hano mbape kumbabura yanyu gagaze katarabone Irene no Irene no umwana w'umutima kubera ko numukobwa bigaragara ko azoshobora nurugo azogubaka neza kuko niba ni nawe yankuye hano nari nkodesha ubwo ati yanzu kubuye ifisi uri kurakodesha amafaranga apfike genda iri yanzu ibe mwaranene nege tige noneho ni nabwo bwa mbere nubwo ngiye kubishaka karubana nabwo bwa mbere twese yese amari minsi turi kumwe yarambwiye ati niba wumva bya gutese ni kuyibana tugende gye tuna namare ni cyumwe jese nuko yese turi kumwe ariko ugende uyemwe amafaranga gombo bwombi bishitse hanze gombo bwombi amafaranga wagakodesheje harimo kuba azagufasha mu bindi mu gukemura buri kimwe kuri nonzo uvuga ati umwana mwiza pe hanyuma garaje mu rugo murabana ariko se we wenda nubwo muri kumwe byo byose mu rundi ndabize kuri inshuti yanjye kandi ugira ukuri utubwize ukura aho ngaho we nakose umubaraho kuba yaremeye umusaza w'akamutwara akagusiga kumbera moto yatsimbuye mbono babaye ya aga kuriya yaragwa ngo naringuye kubera ko ari cyo bitwa abakobwa bafite kwihangana guke cyane sankaho namurakariye gato ariko nawatekereje ibihe byiza twajyanye canke se nange ikoso yabarakoze namubabarira cyari ikoso rikomeye cyane ntabwo byari gutuma yaho yahita yivumbura ko kanyangaragiye kubera musaza we aho gakose yaragakoze ariko nyuma yaho naho nubwo yagakoze naho ubwe yarayibonye ko habaye akantu kagakosa ko itagenda uko nguko umusaza waramujanye kandi aziko nange ari ibintu yakoze nkamubabari kuko gye nararakaye umusaza amaze kuva muhera nararakaye ariko kurakara kwanje ntabwo byari ibintu magazeho cyane kandi ntabwo ariwe narakarira ubwo narakarira musaza ariko we akabona umenga niwe ndi kurakarira kwa kwihangana gukeka abakobwa nyine biramubabaza tu Irene yasabye imbabazi ariko gakosa gatatu ibyacu ye wasabye imbabazi ibyo ni ibyacu ntabwo yazi gusa ntabwo yazi sana nazisaba biri ngombwa nazi nyine ikosa ryako ngo ntabwo byari ngombwa ahari urukundo mane ahari urukundo habaye ikosa gusabana imbabazi ni ibintu biri simple cyane okay aho hari ku ruhande rwawe no ku ruhande rwa Irene nawe ndamubaza Irene we murundi nakose umushyiraho ryo kuba yaremeye ko kuziza musaza wawe kwa musaza wawe yaramubwiye nabi yarangiza agatangira kukwicisha inzara no kuba siripi sabone yari takibone ubwo tushaka gukoresha ukuri okay nyine rumva musaza wanjye yaraje amubwira nabi none amubwiye nabi amakosa yose ayanshyiraho we nyine akajya ntira imishiha yuko musaza wanjye yamutotse akambwira nabi biki ariko ntabwo ushobora gutandukana abantu bakundana nta muntu ujya batandukanye yarajanjyana ndongera ndigarura urongera twigere ku ngingo yo kwigarura niba nashaka urigarura ashaka kubimenya ukuntu nigarura urashaka kuba ufite igiti mwana asi cya gitenge ubukibaye iki gite buri kimwe cyose ubundi mu ariko ubundi tuzagera igihe nyine twiyame kamera mu rugo rw'umuntu buri kimwe cyose ubundi barakiza umuhira n'igitanda tujyamo baba bakinga ngo cyagiteye ngo kibaye oya ukuntu se ikintu cyambara abashije kumbwira ngo rukwiteza agashinge uwigaruye uje gukora iki nyine ariko akundi sibyo dufitanye kiki okay dufitanye imishinga yiranzu nagombaga kuza kureba ese inzu bimeze bite igeze hehe nyine dufitanye ibintu byinshi urumva rero ngo bari bagaye inzu se cyaba bari bagaye byuko process yuko umwana ashaka ntago bagaye inzu ahubwo bagaye uburyo nasagamo nasaga nabi cyane byatewe na musaza wanjye byose abantu njyango barabibonye rero nyine nagaruwe no kureba inzu uko imeze kandi nashakaga no kumubona nari mukumbuye ahantu yavuze nibuka nkumengano naseka umunsi agenda ngwino nzu ngoze nibeshe ngo nsage igikobwa ngo cyayije mu kindi kandi arantaye aragiye akasubwo ubwo urumva iyo nza kuhasanga umukobwa turi ku ruha dushaka sima dushaka ibirahure dushaka amabati ariko bizamura ndaseka ikirahure kikajyamo oya nagari injuga ariko inzu yaruzuye oya iracyabura ibirahure byinshi mva ndagasa hari ikintu usanga kibonekera umuntu umwe ngo ibyo birahure bijyaho nigiye genyene mbibona nawe undi muntu wayibona wowe urimo kuyireba urabona ko ntabiriho ariko giye yamwenye kidogo birazamuka da bitu tubazo tubiri kamwe na kahirene kandi na kamurundi kamanzi rene ara tugiye gusoza tugenda
akanganya akabanza akazingi kamera tukabigana na kamera yari kuri kutubangamira oya nago ibi biri buzemo yayikuyeho ngibi nago biri buzemo na yayikuye kandi yakomeje yidutunga record ikureho ibi nago bizaza ibi nago bizaza tubaze nari yego rate Irene nari sawe cyane ko bishaka karubana reka nuze byarangi nusura kuri iki Irene nari byo ngana aha kinari bukora Irene hari amazi yari bwoko cyo cyo kibazo niho kinsubiza hanyuma mu Burundi ikindi ari wonsubiza kuko ari wagiye kuyamena ayaye amazi ari yabasohokanye Irene hari amazi yari bwoko cyo ayaye amazi ari yabasohokanye mu Burundi yasohoka izabe dukorera ibaza nawe warabibonye ari bwoko cyo ara umbabari sigiye yari robine na rekodi n'isaga muri na guransubiza we cyane nago kiraje eh hari amazi nanye nabonye ngurutse agiye kuyamena nago zuko byagiye nago zuko yimena mana eso eh nimana eso cyo kuropa kana n'asiranze ko nasimirimo tubizi naye nayo n'inkati mu maso nanzu nasimirimo turabizi ese uri gutekereza araya yarayiki tekeze ndari nka Irene ramaze gukoresha yego ko sare yarakabye maso nyina n'eso nyina si ibyo batayakoresheje kabi akara isare bindi bindi yaramaze yari bwoko cyako nago dusobanure mwa kandi bizire ugira ukuri Irene agira ukuri naga ajya beshe pe naga ajya beshe iba bari kuvuga ngo ngira ukuri aragira ngo mubwire kandi mubwire yariyo n'eso y'amazi nago bazi kina kora nyine yamenye amazi yarari mu nzu eh okay yamenye amazi Yamen nyamas. Come on, to finish this. Come on, to finish this. Mani wambabari ukazi na mikro zawe na kamera zawe kono mbana nuje gutandikira dusoze ikigani twamwemereye ikigani natangiye kuzanya ariko to tugana ariko to tuvuga ku bintu biro gitubwiyegwamo nako ndo sibintu tugena ngo byumvika ibintu by'amazi uko abibonye natwe ndiko twabibonye mani naka ari sawa nawe witandike nako twabibonye kimwe ndose twabonye n'ino mazi wese wabonye ari ayo mazi wabonye ari nako nge nayabonye eh uyuvuze se uyakuye he ubikuye he Oya yerekanye gusubiza icyo kibazo cy'amazi. Ugira ukuri nibyo mukunde. Reka mbanze nkumaze ikibazo kimwe. Amazi uri gutekereza nayo wabonye mu ibase cyangwa n'andi mazi wabonye kuko amazi. Ngo wayitekereje naya. Ayo ntekereje nayo mu ibase kuko yandi nzira wajya mu ibase. Ayo naya yandoze. Ayo nkubwiye nayo mu ibase nabonye. Ndio batubwiye ngo harayo mu ibase n'ayandi. Ayandi yo ku ruhande siyo nge nari ntekereje. Wowe niyo wari utekereje. Nge natekereje amazi yo mu ibase twamenye. Wowe uri gutekereza andi mazi ntazi. Aha. Ayo ngayo mu ibase ubwo niyo natekereje ahubwo wowe tubwire ayo ngayo ushaka kutubwira nayo. Okay, nge ndi kuvuga yo mu ibase. Ariko nayo yandara hano. Nayo nzi. Nago nyazi. Nese wowe uri guseka nk'umuntu ufite andi mazi. Andi mazi yandi tugira muri. Andi mazi uzi wowe. Ese bya robine nandi tugira muri nzu yacu dusoze ikiganiro tuzanye ugira ukuri amazi nyine ubwo nayo ngayo wabonye mu ibase cama ihangana nyine duha kanya tubanze dusoze ibyacu twari turimo dusoze ikiganiro vuba ngo mwakoze cyane kutuganiza ire twari tubakumbuye duhora tubakumbuye ariko mu Burundi afite na seri nshyashya aho yirase baye cha mu Burundi series kubutabibwira Siko nawe utabaye imbaje kandi warayibonye ikagukoma baragukomye se wagiye uyikina ariko ukanyine ni mu Burundi series ko series ni episode ya mbere turi kuri wano muzajyaho kabiri ni kuri muzajyaho kabiri cyano ne dehaso tv tuyibonaho cyane ifite ubuye butumwa ni message iri muri yose wewe reke babanze bagira amatsiko kumenya ati iyo series ya mu Burundi imeze gute ahubwo icyo nzi cyo bari abonesha ku ngufu kugira ngo bakomeze abone ama episode akurikira Ire Oye seri ambe warayibonye? Narayibonye. Arimo isa imeze gute mu Burundi akina mu gute. Ako se bite byawe narayibonye. Nyine mbira gace gato mu Burundi akina. Ako nawe ni uzukara mu direct hoye. Ako mu Burundi buretse. Buretse we ndogo ya. Irene. Imbere ya kamera ni. Irene agomba ndi imbere ya kamera imuri yo film. Ariko yo film. Ni direct da hari.
ntago mba nyirimo ntago mba imbere ya kamera ugure kumwango ngo yashije muzi uko bipurikirana mu mbibona ni unegeka ngo kinuko ni unegeka ngo kwa amazi amenwe uyu aha man awanze ukunda amazi ariko nkunda amazi no muri ya filme yawe irimo amazi Ndabeshe. Ah, no ukuri bicere simu mazi. Kamazi nawe urayemera. Ya, nayo nivugira gato. Ya, kano gaciye mu kigo muke. Everlast. Ndavuga ku gaciye moto. Akahe. Cyose kuri kamera ariko. Nabonye kagabanye ayi sosi kiganiro murumwakoze cyane kutuganiriza mwana so ni wowe butumwa waha abantu ubutumwa bwa mbere nabaha ariko byo mwari kutunashimira abarundi abarundi baradukurikirana cyane kabisa ku de chapon bene wacu n'abarundi kazi kazana mama nabo musuza nubwo harimo nabo mutuka abantu ka bose ngenda bakunda mushaka mukomeze muntu ke mwatike muri comment muntu ko ibintu byinshi ngenda bakunda hari abantu benshi cyane badufata mugongo bakaduha impanuro n'abandi badufata mugongo kuri support ya bakime cyose wenda umuntu kubwira ngo kunzu yawe harabura iki kugira ngo bigende neza hano umuntu yabyakire nabi kuri musaza wa Irene yabonye yuko ya Irene musaza Irene yansuzugwe kwera kubivanya n'ikintu w'ahantu mba ariko ntago byakabaye ngo ngabwo kugira ngo nawe uhite wumva ko nawe wansuzugura ubwo supportinga kugira agasuzuguro nka bema ariko se wenda tunaganiye yo gakeye yatumutogana ku musozo ubundi birakwiye ko umuntu akurikirana ibintu cyangwa urukundo rwo rwakabanje imbere icyambere ubona bacana umuzima wo bari kubikazarangira babayeho neza icyambere ni urukundo ariko utarurimwe ugomba kubona ke cyambere ko kwikirana ibintu utarurimwe ugo rukundo ubona yuko utakwikirana urukundo rwo kwanzuka kwikirana ibintu imbere yarwo ariko ururimwe ubona ko urukundo ari go gwa mbere ibindi bikaza nyuma kirundi cyaze cyangwa navuze ndakeka cyumvise okay ngenda shimira isyaka isyaka manager ejo bindi atwereje amafaranga y'amawa eh ako kantu cyara tureme besenge ndamushimira cyane kabisa warakoze n'onde muntu akeneye kuduha aga support ahubwo ndemirangiza imumerara cyane imyihe azi ipinning eri ko azi ipinning ari ko anayuza mu kayo ke 078 54 68 54 gatatu 078 54 68 54 gatatu hari abantu benshi cyane aje nari kuno yarantu bajya wakanimero ngira na telefone ngira ni kibazo se cyahabaye telefone yaramenaguritse sha wa munsi ya iPhone once rerezaga yo wa munsi musaza ngo ni twabonaga gahora imbere cyane unaka wa munsi musaza we adusanga mu rugo yaramenaguritse sha nani ubwo ubu ngubu nkimenya ngo ikiganiro bimeze bite ese yaje minutes cyagiye eh yaramenaguritse cyaje musaza zo kumubwira cyane biteye ubwoba kuri moto se yaje ngiye kugwa yaramenaguritse phone ariko nyene warufashe motari gusa nubwo dukoze ikiganiro ntabwo byari ngombwa no nyumuzaduhamaga tugatukeneye gukorana ikiganiro nk'umusaza urabizi urumujama wanjye byatare ubundi tuganira impamvu yadutunguye niyo mpamvu atavuze bya bindi akunda kuvuga ngo body max ashaje urumuntu akire ni na bangagira ese muri udefo ya Irene ni def na def ibyo defo tugiye na karite byari nta muntu ubura defo kuri ibyo ibyo byose ni byiza Irene ntago ajya bishyire defo ya Murundi ni iyi ntago wambeshya ndabizi ararakara cyane arirakatse cyane akudakurakara cyane ukamusobanura ariko ikintu umukundira umujinya ushira vuba ahita aseka ibita birangira ako kanya ntago byarangiye ariko kamera mutarayizinga ntago ndabyishimiye Irene ntago arababarira n'ubundi Irene ukidefa ushobora kuwimona aho cyangwa n'undi muntu ayimubona ariko giye bivanye n'urukundo mufitiye uri kimwe cyose mbamo nari cyiza ubwo ni wowe umukunda cyane kurushwa gukora uyo mba ndi umuntu mubona aho defo akantu kabaye imbere ko gusugura
iyo mba numuntu ubonaho defo kokarutabitse muri kokari nari kubigira inzigo y'inzikira ariko kubera ko no kubukikibuka ari makano se pati wasoje kigano cyangwa ibuke byinshi neza kugira nawe numwibuka n'ahongara umutumusa Ako se bite mukaro nawe dutangiye naga ari samane. Musa, turasoje ma twagira ngo nyine tubasezere mwakoze cyane kubana natwe urumva. Bya refresh cyane mukomeze mu enjoying life. Kandi tubifurize n'amahirwe no kurambana mwana. Nico twa tubifurize. Mwakoze cyane. Na mutima mu buri rwose agakopera kanyu, agakoti kajya kambera muzibuke kumwe. Siko bimeze. Kamanze nshimye. Akirene yereka abana imeta. Ibyabazanye ntabwo mwaza no kutugenza kuri buri kimwe cyose. Ntabwo kutugenza kuri buri kimwe cyose. Irene zikateho imeta musa. Irameta n'ukuntu yakwihenze nta. Oya, kuba atayambaye. Nigihe wabiteye kuba atayambaye ko nigihe namuzanye harakaraka. Nigihe namuzanye faster. Arambwira ati se ko ntarambara ya meta ati buhiretse gato urayambara dusubiye mu rugo ko tugiye mu bintu byihuta. Musa wakoze cyane fresh. Abantu bakomeze bakurikirana muri Rundi series ni tugeze kuri episode ya kabiri ubu ngubu kuri Hustle TV. Yeba no lash. Bakore subscribe bakore share kandi baduhe comment bakubwira ibyo wakosora kabisa. Irene mwakoze cyane nawe. Byari fresh kuganira nawe reka tuzasubire ubutaha. Mwakoze cyane gukurikirana yawe TV. Musure amakuru muyamenye kuri yawe TV.com niho mwashaka kumenya ibyo bavuga hirya no hino ku isi. Mwakoze cyane kuba natwe.